Yes, twaje twinjira muri Love Talk. Uramutse ufite umukunzi ariko mutarabana, akaba afite umushinga mwiza yakora ukabyara amafaranga mu gihe abonye inguzanyo, gusa kubona inguzanyo bikaba bigoranye kubera ko nta ngwate afite kandi iyo ngwate wowe ukaba uyifite, wakwemera kumutiza ingwate akibonera inguzanyo akiteza imbere, cyangwa ntabwo wabyemera? Wabyitwaramo ute? Kubera iki? Hanyuma urampamagara kuri 0789909005 na 0722103310, mumbwire uko mwumva mwabigenza. We wabigenza ute? Wabyitwaramo ute? Ndasoma n'ubutumwa bwanyu kuri Facebook group yacu Isango Relax Time and Love Talk. Bamwita Kize Theogene, ariko mana we, ntabwo nayimuha. Ati impamvu si uko ntamwizeye, ariko ni umuntu. Ati bityo rero ntabwo namuha ingwate, ahubwo namugira inama yo kugurisha uwo mushinga we, amafaranga make yabonyemo akayabyaza inyungu mu bundi buryo, ndetse akaniga ukuntu yazabona umutungo nubwo waba mukeya ariko umwanditseho, ku buryo isaha n'isaha atashaka inguzanyo ngo ingwate imubere ikibazo. Ati tujye rero tunigisha bagenzi bacu cyangwa se n'abasheri bacu kwigira, buriya ngo urigira wakwibura ugapfa. Mbese bamwita Nige wari Chantal. Ati ntayo namuha, ati nayo namuha pe. Ati nshobora wenda kuyimuha ku neza, bikazaba bibi inyuma takanga kwishyura, twashwanye bya bikaba rero baba bateza ibyanjye, ati nkasigara ndirira mu myotsi. Erega uwizera umwana w'umuntu avumwe. Cyakora tubanaho nayimuha. Mubaze se ko mwe mwarasezeranye, urumva byahurira he? Bamwita Robert. Ati Grace, biriwe neza. Ati shana kubiki rwose ntayo namuha. Ati kuko abantu barahinduka, ati cyane tubwo rero nyimuhaye akabona amafaranga akanga kwishyura ya nguzanyo, ni igihe baza guteza cyamunara. Takarusho rero ko umuntu mukundana hari n'igihe birangira mutabanye. Ati rero byaba bikubiye gakeya kugira ngo nyimuhe pe. Ese we mwabaye mute? Urukundo rwagiye he? Isango Star, allo, wiriwe neza. Ninde tuvugana? Inde? Sandrine. Sandrine, wakongereye ijwi nkakumva. Wabigenza ute wowe? We wayimuhuka, wamutiza ingwate akisabira amafaranga? None se we ntufite ikibazo ko mwashwana kandi we yaratanze ingwate yawe, wenda akaba atakwishyura nyuma yo gutandukana? Wayimuha nk'uko undi muntu wayimuhereza. Urakoze cyane, Sandrine. Ati njye nayimuha nk'uko n'undi muntu nayimuhereza, ubwo bivuze ngo mwakwandikirana bisanzwe nyine.